reka nkubwire uku kwezi ni ukwezi bita Adari, abayuda barakuzi. Ni ukwezi gupororonja amezi 11 yose ku banzi b'abayuda, ndetse ngo hari umugabo wari ukomeye ngubwo abayuda bari i Shushani, ndetse n'abari mu gihugu cy'umwami Ahasuwerusi, ngo Hamani ngo yabaciriye iteka ko bagomba gupfa. Ngo ariko mu kwezi kwa 12 aho Satani n'abamukorera n'ibigirwamana n'ababandwaga n'abaterekeraga mu kwezi bita Nisani, ngo bakozwe n'isoni bigahinduka. Zaburi ya mbere. Reka nkuramutse mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, wifurize kugira igitondo cyiza, saa sita nziza, umugoroba mwiza, nanone ijoro rihire bitewe n'igihe udukurikiraniye. Reka nkwifurize kugira amahoro Kristo Yesu atanga, kandi nanone umugisha uturuka mu birere bine ukubeho, wowe ukunda igitondo cy'umugisha ukanagikundisha abandi, niwihererana ijambo ry'Imana ukaba umuyoboro wo kugira ngo bene data tutagezeho cyangwa tutabashije gusangiza ubu butumwa, natwe ukabasangiza ubutumwa bwiza. Imana iguha umugisha, kandi Uwiteka Imana ihindure amateka y'ubuzima bwawe mu buryo bw'umwuka n'ubw'umubiri. Harabura iminsi 20 kugira ngo umwaka urangire. Bibiliya iravuga mu gitabo cya Yobu, umukozi w'Imana Yobu, ngo haracyariho ibyiringiro yuko igiti cyatemwa kikongera kigashibuka. Yesu ashimwe cyane. Haracyariho ibyiringiro yuko icyo wavuganye n'Imana uyu mwaka yagisoza, kubera ko yitwa ishobora byose. Farawo agira ngo niko biri bukomeze kugenda, agakomeza gukandamiza ubwoko bw'Imana. Imana itugirire neza. Ariko Uwiteka Imana avugana na Mose, aramubwira ngo Mose, bwira Farawo yuko hasigaye icyago kimwe, akaba agiye kugiteza Abanyegiputa yayoboraga, maze ubundi akarekura ubwoko bw'Imana. Abwira Abisiraheli ngo babwire ngo batire ibintu by'izahabu kandi batire ku manywa, kuko ndi Imana itagituma abantu bakorera ubusa. Ntago wakorera Imana ngo ukorera busa, no, ntago bishoboka. Imana ishimwe cyane. Turi mu kwezi kw'abayuda, ndagira ngo tukwinjiremo nkubwira ngo nagusengeye, kandi nanone nkomeje kugusengera, kandi ndagira ngo usabe turusheho gufatanya kubera amaso itorero ry'Imana. Nkubwire, itorero ry'Imana rihera ku muntu ku giti cye. Imana iyo ivuze ngo igiye kukubaka wubakike, nuko hari itorero muri wowe ibigiye kubaka. Ushobora kuba utabyumva neza, ariko Bibiliya iratubwira ngo Yesu yabwiye Petero ngo Petero we, kuri wowe niho nzubaka itorero. Mu yandi magambo, iyo Imana ikubatsemo cyangwa ikanakubaka ukubakika, abantu bakareba imbuto nziza Imana yubatse ku buzima bwawe, abantu bahindurira kuri Kristo, abantu baza baje gushaka Yesu ufite muri wowe. Kandi itorero ry'Imana ni irya Kristo, kandi Kristo niwe twese twubakiyeho mu itorero ry'Imana, iryo yacunguje amaraso y'igiciro. Bibiliya ivuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi, ngo byatumye itanga umwana wayo w'ikinege, ngo kugira ngo uwizerera muri we, uwizerera muri iryo torero atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Hari n'irindi jambo rinshimisha rero abantu mbabwira, nanjye rigahumuriza umutima wawe, rivuga ngo ubwo itimanye umwana wayo Yesu, bizabuzwa n'iki kumuduhana n'ibindi byose tuyisaba. Yesu ashimwe cyane. Reka nkubwire, uku kwezi ni ukwezi bita Adari, abayuda barakuzi. Ni ukwezi gupororonja amezi 11 yose ku banzi b'abayuda, ndetse ngo hari umugabo wari ukomeye ngubwo abayuda bari i Shushani, ndetse n'abari mu gihugu cy'umwami Ahasuwerusi, ngo Hamani ngo yabaciriye iteka ko bagomba gupfa. Ngo ariko mu kwezi kwa 12 aho Satani n'abamukorera n'ibigirwamana n'ababandwaga n'abaterekeraga
mu kwezi bita Nisani, ngo bakozwe n'isoni bigahinduka. Turi mu gitabo cya Esiteri, n'ibikubera byiza uzagisome, kigira ibice 10, ariko igice cya 6 gitangira kivuga uburyo Imana yibuka umuntu, igira abantu ibuzi ibitotsi, ikanababuza gusinzira kugira ngo itabara abantu bavuganye nayo. Yesu ashimwe cyane. Igice cya 6 baravuga ngo umwami Ahasuwerusi ngo abura inzozi, ngo niko gutegeka ko bazana igitabo cy'ubucurabwenge, ngo bagisomye basanga handitse ko ngo Morodekayi ari we wareze inkone z'umwami zashakaga kugambanira umwami ngo zimutere kudeta. Yesu ashimwe cyane. Bigitani na Tereshi. Ngo nuko umwami arabaza ngo mbese Morodekayi uwo hari ishimwe yigeze abona? Baravuga ngo hoya. Reka nkubwire, uyu mwaka wasenze Imana, wizera Imana, ukora ibyo gukiranuka, ariko uwo wakoreye yaranditse. Merutse kuvuga ibintu nsanga ni njyewe wari uri kwihanurira. Yesu ashimwe. Jya wihanurira ibintu byiza. Ndavuga ngo iyo umuntu akwishimiye atwara akantu kawe, nko muri iki gihe cya tekinoloji, iyo ataguhaye business card aguha nomero ye, cyangwa akaguha iyo business card iriho akanomero, cyangwa ikindi akanandika amazina yawe akanakubaza izina. Ikindi cya 3 gihe wuje muri fotozana, akazajya areba agafoto ariko uko byagenda kose. Nkubwire inshuti yanjye mama, agafoto kawe ni Imana. Cyagiye wiherereye uri gusenga, uri kuyisaba, uwo wasabaga ni umwami, uwo mwatindanye ni umwami, uwo waramije ni umwami, ni umwami w'abamushoboye byose. Nimba warahimbaje Imana, ukaramya Imana, ugasengera Imana mu kuri no mu mwuka, ibyo byose ijuru ryarabyanditse. Yesu ashimwe cyane. Kandi ijuru rimanukiye kukurengera. Morodekayi wari uri kwiremba ibwami, banatanze impeta y'ubutwari, banatanze impeta y'ububasha. Hamani akayikoresha nabi, akandika inzandiko, akabwira bene wabo bose, arababwira ngo nta muyuda ugomba kubaho. Batangira kurya ibyabo, batangira gusenya ingo zabo, abana babo batangira kubirukana mu mashuri. Ariko Morodekayi akubita ibipfukamirizo hasi, aravuga ngo tugomba kurengerwa n'Imana. Nta wundi wakurengera ni Imana Data wa twese. Nta wundi wakurengera ni umugabo witwa Yesu. Abaririmbyi b'iwacu baherutse kuririmba indirimbo, baravuga ngo abamwemeye bakamwizera ngo yabahinduye ngo kuba abana b'Imana, ngo kandi ngo muri we dufite ibyiringiro ngo by'ubundi buzima, ngo ko tuzabaho nta kubabara. Ngo nubwo waba uri kurira none, muri we iyo yahageze. Kandi mureke nze babwire, uyu mugabo bita Yesu ajya akora ibitangaza. Abantu bazi ngo Imana izahanagura amarira mu ijuru gusa, hano mu isi izakwerekwa mushwari, iguhanagure ayo marira, iguhanagure neza, kandi iri kugushima imbere ya Data wa twese. Imana ishimwe cyane. Wihangane rero, kandi ukomeze usenge, ukomeze winginge Imana, ukomeze uhamagara Imana mu byo ukora byose, mu byo utekereza byose. Ukomeze ukubita ibipfukamirizo hasi, uhagarare mu muhanda ugenda usenga, imodoka yawe uyitwara ugenda usenga. Ube maso, ubere maso umuryango wawe, ubere maso igihugu n'isi yose muri rusange, ubere maso ubuzima bwawe n'itorero ry'Imana. Satani we waratsinzwe. Kwa baririmbyi baherutse kuririmba ngo ingoma yawe yaciriwe witeka. Imana itugirire neza cyane, ngo tuzakwishima hejuru. Ndagira ngo manurire ubuzima bwawe. Uyu mwaka uzawusoza amahoro, kandi uzatangira undi n'indi amahoro. Imana itugirire neza. Wowe ugira ibyiringiro ko yavuganye na, cyangwa iyo wizeye ko ariyo kwizerwa no kubikora izabikora. Bantu nimugatinde ku migati, ngo mutinde kuri cyayi na tangawizi, muzanywa kuri Noheri cyangwa ku Bunani. Ngo mutinde ku birayi n'inyama n'ifiriti byo ku Bunani no kuri Noheri. Nimutinde musenga Imana, mutinde muramya Imana.
muyibwira ngo turagushimiye Mana nubwo bitagenze neza cyangwa nubwo byagenze neza gutya ukwiriye gushima ntago twari twebwe. Nubwo waba uri ku gisasiro kwa muganga shima Imana haracyari ibyiringiro ko icyo gisasiro wakivaho. Nubwo Imana yakubwiye ubukwe 2023 hakaba hasigaye iminsi 21, Imana niyo kwizerwa, icyo yavuze no kugikora izagikora. Nubwo yakubwiye akazi ikabita ihanga izakago, icyo yakubwiye cyose komeza utumbire Yesu. Ni kumuririmbya yaririmbye ngo tumbira Yesu wenyine niwe gisubizo. Yesu ashimwe cyane. Ari kuvuge ngo Uwite warakoze kuturengera, hari ibintu bigiye guhinduka, abanzi bawe baba bari kuvugiriza impundu kunesha. None uyu munsi uracyariho, uraryama bikemera, uraririmba bikemera, urasirimba bikemera, uragenda bikemera, nuri kwa muganga. Wowe shima Imana. Kandi nawe uri kwa muganga nyurwa n'ubushuti bwo mu ijuru, utumbire Yesu wenyine. Nizera ko yagukura kuri icyo gisasiro. Nimba ataragukumbuza ijuru ukaba ufite umutima w'ubwoba wo gupfa, ntago Imana yakemera kupfana ubwoba, kuko aho ujya ni heza, ntacyo uzaba. Ahubwo gira icyizere, ubwire Satani ngo waratsinze. Byutse kuri iki gisasiro. Imana ishimwe. Reka dusome ijambo ry'Imana. Yesu ashimwe. Ijambo ry'Imana muri Zaburi ni igice cya 3 ku murongo wa 2 gusa. Umurongo wa mbere wavuga ngo ni Zaburi ya Dawidi ngo yahimbwe ubwo yahungaga Abusalomu umwana we. Bibiliya yavuze ngo Uwiteka erega abanzi banjye baragwiriye, abangomeye ni benshi baramvuga bati nta gakiza afite ku Mana. Shaka nanarekera. Erega wowe Uwiteka uri ingabo inkingira, uri icyubahiro cyanjye, ni wowe unshyira hejuru umutwe wanjye. Ijwi ryanjye ritakira Uwiteka, nawe akansubiza ari ku musozi we wera. Benshi baramvuga bati nta gakiza afite ku Mana. Haleluya, haleluya. Shaka kuvuga kuri iri jambo riri muri Zaburi. Dawidi uyu nguyu yari yaravuganye n'Imana, abyara umwana we w'umuhungu ari ku ngoma. Imana ishimwe cyane. Amuha kigozi, amwishyurira amashuri meza y'icyo gihe, aniga amashuri ya gisirikare akomeye y'ibwami, abitewe n'uko se yamwigishije. Dawidi yakundaga abana. Umwana w'amare gukura, arangije amutere kudeta, atume Dawidi azerera imisozi n'ibihanamanga. Abasirikari bakomeye bo mu muryango wa Sawuli harimo na Bashimeya bahagurukira gutuka umukozi w'Imana Dawidi. Aya mateka usibye kugira ngo uyumveho, ndikumva nta kintu gihagije yakumarira. Reka twivugira amateka yawe, cyangwa nimba udashaka ko tuvuga yawe, reka tuvuga ya bene wacu cyangwa ya Yesu ashimwe, kugira ngo byumve neza. Rero hari igihe Imana ikubwira amagambo, ikaguha amasezerano, ikakubwira ko ari ikubakiye, ikakubwira ko ari iguhagurukije, ikakubwira ko ari igukijije, ikakubwira ko ari igutabaye, ikakubwira ngo ndakurengeye mwana wawe. Hagahaguruka igihanda bita Abusalomu umwana wibyariye, bene wanyu uwo wafashije, uwo wazamuye mu kazu ukamwigisha ugatuma abona promosiyo, agahaguruka. Uwo wakoye, uwo wakunze, abandi bose ukabanguka babenguka mukunda, agahaguruka akakubera ikigeragezo. Uwo musengana muririmbana muri kora, uwo mugendana agahaguruka akakubera ikigeragezo, agahinduka umwanzi uwo muturana. Noneho bikarengaho hakajyaho n'agasuzuguro, ndetse bagasuzugura Imana. Rero reka tubishyiremo gakeya.
tubivuge tworoheje nkubwiririsha suko hari igihe utinda gutabarwa abarokore bakunda ijambo gutabara. Imana itugirire neza. Umuntu akabona usenga kandi noneho nawe hari igihe ugeramo cyo gusenga Imana ikakubwira ibintu ukajya ubibwira abantu bose. Iyo abantu rero babonye bitinze barahaguruka bakabaha ko yatubwiye ko asenga amaze amezi 3 atishyura inzu, reba imyenda yambara, uriya ntiyacumuye kuma ni ibyaha bye ko adashaka akuramo inda nyinshi, Imana iba yamuhari ni karande ziwa. Ariko reka nze nkubwize ukuri, Imana imanuke muri uku kwezi kwa 12 yerekana ikimenyetso cy'ibyizi kurengera umubanzi wawe. Imana imanuke muri uku kwezi kw'Abayuda ivuguruza imigambi ya Hamani. Imana imanuke abavugaga bavuza induru batera impundu ku bwawe. Ndashaka kukubwiririsha ihanga ntago Imana yakuretse. Nubwo abantu bavuga ngo nta makosa yawe, wowe komeza utumbira Imana. Izabikora bose babire, izaguhambirira bose babire. Imana yo mwijuru ikugirire neza. Nucika intege, komeza wiringira Imana. Aho ugejeje inzara ikwica uzahagera uhaze, kandi uzirinde kurengwa mu izina rya Yesu. Imana ikugirire neza. Aho ugejeje uri kurira uzahageza uri guseka, uzirinde kwasama mu izina rya Yesu. Aho ugejeje wambara ubusa uzahageza wambara, uzirinde kwibagirwa mu izina rya Yesu. Imana ikugirire neza. Imana ye gutuma abanzi bawe bakwishima hejuru. Uwiteka amanuka kurengere muri uyu mwaka. Imana imanuka ikurengera isoza icyo yavuganye nawe. Iyi 2023 irangira ubonye ikimenyetso cy'ibyiza, irangira ubonye ubwene igihugu muri icyo gihugu, irangire ubonye umugabo, irangire ubonye umugore, irangire ubonye akazi, irangire uvuye kuri icyo gisasiro, irangire ubonye agakiza. Iyi 2023 irangira abarozi bose bari kuvuga ngo uriya muntu ni umurozi utureba. Kuko iyo bakwishe bikanga baturiya waraturenze kubera umugabo bita Yesu. Imana ikugirire neza. Zaburi ya mbere.